Iyi njyana yanyu yaje ite? Kirisa nkaranze ku ipanu. Uti iki, sogoku? Inana iranze ntwaye ityo. Iyo mu ndege ntundege, nyogokuru naza ntundege. Nyabuna mfasha mwesitare maze mwibagize ibya mbere. Oya sogoku, uri sogokuru wanjye. Uyu nkoye isoni wanjye, sigaho kwigira umunyabugenge, ngaho uresitara nyogokuru wanjye. Uyu uriya ni urujyo wanjye, Chris yacurangiye ngewe, naho inana yawe irabyina indenge mu birenga. Mbese se sogoku, nawe urakina iby'abana ra? Oh, oya kibondo, ntunseke. Sinigeze nyagara, nyogokuru wawe arabizi. Sinagigiye bimwe by'abubu, nyogokuru arabizi. N'impamo ya Mungu ni inkotora nzica amande. Ngaba ikimasa kibaga ureba. Ariko uyu munsi nyogokuru arabyina inana. Mbese mwembi mubyina inana? Nibyo, ngo urashaka ngo mubyine inana. Nibyo koko urayobotse. Ese urungano rwawe aho ntirubyumva ruzanyurwa? Oya sogoku, oya si ukuguheza kwinjyana. Ndeba amaze kurutisha inanga. Nibyo, ngo urashaka kubyina uruko wicuye, kandi ni byiza binambira. Ariko kuri ibyo bivumwe ntibizambeho kugira imigirire nk'iyo itampuza.